Corona Yesu Ugusawa Ugarutse kunjana Ugusawa Ugeze kuichu Ndabizi ko ibihe bitoroshye kandi ko ari ibihe bigoranye. Twabuze Yva Blavan mashusho muri kubona ko turi kumushyingura musezeraho kanyuma. Yva Blavan agiye aho tutazongera kumubona ukundi ariko kandi azabana natwe iminsi yose dusigaje hano ku isi. Yitabye Imana afite imyaka 27 yarakiri muto umusore mwiza ufite ingufu ufite imbaraga ufite ubushake bwo gukorera igihugu ndetse ufite ubushake bwo kwagura umuryango ndetse no gufasha abakunda ibihangano bye ariko niko Imana yabihisemo ndizera ko ahuri ukomeye niba udakomeye ndagukomeje turi mu bihe bitoroshye uyu munsi dushyingura Yva Blavan twabonye umubare munini w'abafana ba Yva Blavan baturutse mu ntara y'amajyaruguru burengerazuba amajyepfo iburasirazuba amajyaruguru n'umujyi wa Kigali twabonye abaturage batuye i Rusororo bumvishe iby'urwa Yva Blavan baza kwirimbi kankoresha iyo mvugo nubwo iteye ubwoba kudufasha guherekeza bwa nyuma Yva Blavan yango ku mashusho kugenda mubona uko byari bimeze n'umuhango waranzwe na marira kuko ubu nibwo twemeye ko noneho Yva Blavan takiri kumwe natwe abumvaga ko Yva Blavan yazuka abari biteze ko Imana yakora igitangaza Yva Blavan akazuka ariko nk'uko mibona ku mashusho ku gituro cye umusaraba wanditseho amazina ye urabyo dushime Yva wavutse 1995 mu kwezi kwa kane tariki 27 kitaba Imana tariki 17 z'ukwezi kwa munani muri 2022 Yva Blavan araruhutse kandi Yva Blavan nago akiri kumwe natwe ndabakomeje rero kandi ndabihanganisha kuko mbizi neza ko ibihe bigoye kubari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda hari inshuti zacu ziri mu Burundi nabonye zihanganisha umuryango wa Yva Blavan zihanganisha famiye zihanganisha abavandimwe be zihanganisha abafana be namwe ndababwira ni mukomere kuko noneho amagambo yashize ivuga Yva Blavan yigiriye mu ijuru n'ikibihamya ni aya mashusho tugezeho y'umuhango wakozwe wo kohereza inashyo mu ijuru hakoreshejwe ibipirizo dusaba ijuru ko ryakwakira Yva Blavan mu bamarayika batagatifu sinabakoreye Imana uko bikwiye ari wenda nanjye turi kumwe twabura gushimira cyane abantu bo mu entertainment cyangwa se bo mu myidagaduro bagaragaje urukundo bakagaragaza ko Yva Blavan babanye neza ngo ntabwo ari ibintu twakwirengagiza babonye ko hari abantu bashobora kuba baraturutse kure cyane baje gutabara harimo nk'abo bashobora kuba baranavuye hanze yego barahari bagiye barimo kuko mu gushyingura Yva Blavan umuhango wo gushyira indabo ku mva ye hari hari uhagarariye RFI
iyi ni televiziyo cyangwa ni radio na televiziyo by'igihugu by'abafaransa bategura igihembo cyitwa Prix Découverte Eva Brava niyo kagiye muri 2018 bari bahagarariwe ni benshi abantu bitanze abantu bari ambassadeur wa Israheli mu Rwanda Miss Olol ngirango yarahari n'undi nejo wa hagaragaye mu mugoroba yego ya so rero nibyo ngirango wenda mu mashusho yo muri kugenda muyabona ko byari byifashe ntacyo dufite cyo kurenzaho gukomeza kwihanganisha inshuti imiryango abafana n'abandi bose biyumvagamo Ivan Buravan n'umuhango hano I Rusororo mu gice gishyashya ku bataheruka wenda kubera ko bari mu bice bitandukanye Ivan Buravan yashyinguyemo ubonaga ko abakunzi be abafana be iyo bavuga ngo buri umwe azasezerera ubwa nyuma ya Eva Bravan ku gituro bwari kwira bwari kugera saa sita z'ijoro abantu bakiri Rusororo hari abifuzaga gufatana ifoto ya nyuma y'urwibutso na Eva Bravan nagiye mbona abantu bo twazaga hari izi posters baprintinze abantu bafata amafoto y'urwibutso nazo zanditseho ko intore idapfa ahubwo cy'umugara kumva Eva Bravan byasabye izindi mbaga kugira ngo abantu bahakurwe kuko abifuzaga kumusezera kuva ku munsi w'ejo bw'igitaramo cyabaga ni abantu benshi ku buryo ngira ngo ku munsi w'ejo tubigarukeho gatoya mugenzi wacu yago yanditse ko bahanzi n'abanyamakuru batari kwitabwaho neza polisi igira ibisobanuro imuha n'uyu munsi wabonye ko polisi ku irimbi Rusororo bari bafite akazi kenshi kandi gakomeye katoroshye ko gutuma haba ituze n'umudendezo n'amahoro mu gushyingura Eva Bravan rero ni umuhango wagendeye ku gihe cyo ni icya mbere kindi mashusho n'uburenganzira bwo gukoresha amashusho abantu murabizi ko byari bigoye byagombaga guca kuri Eva Bravan exclusively kuri platform ze haba YouTube haba Instagram haba na Twitter cyangwa n'ahandi niyo mpamvu abantu batagiye babona amashusho wenda kubitangazamakuru bimwe na bimwe twita ko bikomeye ni ukubera ko ari ku miryango wabihisemo ariko kandi ni umuhango niyonka yitabiriye kuko kuva ku mihanda y'I Remera mu Giporoso kugera I Rusororo twanyuze ku banyonzi bacuranga indirimbo za Eva Bravan tunyura kuri bano badufasha gukora isuku batwara imyanda bacuranga indirimbo za Eva Bravan tugera ku murindi wa Kanombe ari Eva Bravan tuzamuka Rusororo ari Eva Bravan paka ku irimo twashyimwe Eva Bravan abantu bari babaye toshe n'urupfu rwa Eva Bravan ikindi ni umuhango waranzwe n'amara kuko nabivuze ngitangira ni noneho turashyize twemeye ko Eva Bravan atakiri kumwe natwe ngeze guhura na bamenya kare ku mushoranga ngira ngo kumubona avuga ati noneho ndabyemeye Eva Bravan aragiye ati mvuye gusezera intore gitore ariko Eva Bravan ntago akiri kumwe natwe nabonye gukomera kwari guhari
ariko n'inimba nayo ihari kuko burya mutima usobetse amaganya ntago wasobanura amagambo indirimbo za Eva Bravan twakunze ndabyibuka nkanjye ni urugero indirimbo Malayika indirimbo ifiteho memoire nyinshi indirimbo bindimo indirimbo afitemo memoire nyinshi uraiva yakoze ku mitima yawe indirimbo muvandi mwe ntabwo wabitindaho cyane yego wenda ngira ngo abantu bari kubibona ko byifashe cyangwa se muri rusange ko umuhango wageze ariko reka tubwire abantu ko rero muri uyu muhango abantu bakomeje kwifuza ko Imana yaha u Rwanda n'Abanyarwanda n'Abanyarwanda undi muntu umeze nka Eva Bravan cyangwa undi muntu wo kusa ikibi Eva Bravan asize si kenshi tubona muhanzi witabye Imana tukabona ambasaderi igihugu runaka yitabira uwo muhango si kenshi tubona noneho umuhanzi wo muri secular ashobora guhuza secular nk'ibishegu cyangwa injyana iyi nyine dukora iri aho ngaho y'urukundo amagambo ya benshi bita urukozasoni byitwa izisi noneho tunabone umuhanzi uri buhuze gakondo w'umuco wacu no nk'umuhanzi uri buhuze kuramya no guhimbaza Imana nabonye Israel Mbonyi nabonye abanyamakuru benshi uyu munsi bari bafite ibiganiro bigomwe ibyo biganiro ku maradiyo menshi ndakeka abanyamakuru bakoze imbarwa abakoze b'abasiniya ni imbarwa abenshi naba kabita ko naba stagiaire akatwesha iyo mvugo ariko saba stagiaire abantu batagize undi mubano muremure yego ariko abantu barambye muri showbiz ejo ndi ku ejo hashize ku ejo ryo kwibuka nahoze mbona amakuru batandukanye genzi wacu wo kuri Sim TV mu Instagram cita nabonye baya nabonye uyu muri Tornado Boy Kid Gaju nabonye Shadi abantu benshi bagiyeyo babushari bushari ibiriyo imigoroba yo kwibuka bari bahari igihe kinini mbega Juda Muzika ni wanabonye ko byageze abanzi benshi tuvuze amazina byagaragara ko wenda hari abo turi kwibira mu muhango wo gushyingura Rusororo wabonye ko byagezaho nitarengaho ngo turakimbwira byageze bakavuga ko abantu bose bateguye indabo bagiye kubasoma urumva hari indabo z'umuryango hari indabo z'abafrendi ba Eva bari hanze y'u Rwanda hari indabo z'abanyamakuru uyu munyamakuru afite ukuntu yagiye abana na Eva biri specific hari indabo za Jules Sentore indabo za RFI indabo za mushiki wabo nyine ukabona ko niduha umwanya buri muntu ari bufate igihe kinini ariko dusoza wenda hari ikintu nashimye kandi nishimiye muri ibi bihe tumazemo byo kwibuka ubuzima bwa Eva Bravan tumaze gushyirira indabo ku gituro cye nanabonye ku munsi w'ejo cyangwa mu minsi iri imbere bazaba bashyizeho iriya foto yo kumwibuka ndetse banakoteye bashyizeho n'amakaro kuko nabonye beto yashyizweho ni beto yari yateguwe mbere twarangize ngiye ku gituro kubera ko urumva hari umuvundo mwinshi ngewe namanutse ngera ku gituro nyine njya kureba ukuntu bimeze urabizi ko ntabwo twari twemeye gufata amashusho ngewe ndeba uko bimeze ariko ku gituro cya Eva Bravan nahabonye abantu bazirikana abantu batabaye nahabonye umuziki uhuza abantu rero ikintu nakunze cyane dusoza n'izi ntashyo zoherejwe mu ijuru zinyuzwe mu bipirizo zo gushima Imana ko yakiriye Eva Bravan mu bamarayika
n'abatagatifu bayo. Ibi byatumye wabonye abantu barambuye amaso bareba mu ijuru bavuga bati Iva Bravan ahuri uturebe nubwo tugushyize hano munsi y'ubutaka ariko roho yawe yo izagumana natwe ahwiri turishimye nk'uko wabyifuje ndetse nyuma yaho abarimo Ruti Joel abarimo abagize itorero ibihame by'Imana itorero Iva Bravan yitegura kwakirwamo uko bashyingura bonye baramutaramira noneho babona umukobwa ufite umutima woroshye uri kurira akavuga ati komera Iva Bravan aracyari kumwe natwe azagumana natwe agahinda ariko turakomeye kuko nicyo Iva Bravan yifuje ko dukomera ntacyo narenzaho ngewe ngira ngo bari gukomeza babona amashusho byari bimeze ariko nta kundi nyine twihangane so nimwihangane rero aho muri mu bice bitandukanye gukura ikiriyo muri gahunda muzayimenyeshwa kandi tuzakomeza kuyikurikirana dushimire ababonye natwe kuri Jealous Official TV ndetse na 10 to 10 TV mu by'ukuri nubwo imitima yacu niyanyu ishengutse ishengwe n'akababaro twatewe n'urupfu rwa Eva Bravan ariko kandi dufite ibyiringiro kandi bifite ubugingo dufite umugabane mu ijuru ibyo byiringiro nabifitiye Eva Bravan ko nawe afite umugabane mu ijuru kindi kandi nashimye muri ibi bihe tumazemo iminsi hari indirimbo ya Israel Mbonyi ivuga ngo tubwire abantu iby'ijuru ibyurutse imitima tubabwire ko bahiriwe tuvuge iby'ubundi buzima tubacitse intege tubasindagize duhungire ku ibendera ibasha kuturengera hari ubuzima kandi muri Yesu hari ubuzima uwo Yesu rero ni wowe Iva Bravan yakiriye niyo mpamvu tutababaye we yanaririmbiye ni na Yesu yaririmbiye ati wambwiye ko ninjya mu gicucu cy'urupfu uzandinda urwo rupfu kurumurinda nakundi nuko nguko uyu ni umugambi w'Imana mugire ibihe byiza rero Imana ibarinde kandi bakomeze mwishime munezerwe hari muririmbyi Rugamba Cyprien navuze ngo nzataha Yerusalemu nshya aho umwami wanjye anegereje ati mwana mana yanjye iyo nyibutse ko wivugiye ko wowe uri umushumba ati nzohereza roho wawe ati akumvisha ibyo navuze akoma inimba kubera umufasha uyu roho twaramubonye mu bihe bya Eva Bravan abanyamakuru barumvishe bumva ko tutakwiye gufata amashusho ko twiboneye abavuga amagambo kuri YouTube kuri Instagram twarumvishe ubwo ni wo roho twabonye muri ibihe byo gutabara no kwibuka no kuzirikana ubuzima bwa Eva Bravan mugire ibihe byiza kubasezera biragoye ariko turabakunda.